Ko yiheneka ari kuvuga. Ubundi uzi icyo nkora njyewe? Njye muri leta baranzi. Bande? Bande bakuzi se? Baranzi. Wiza ngahe? Iyo bakumenya ntabwo uba warazanye uwo witwa umusheri wawe. Ahantu ari Uba njye wamujyanye za leta. Ahantu ari njye kuhamukura, urumva mvuye muri Amerika. Vuba rero babone mwagiye. Babone mwagiye. Umva, reka dukuremo ibintu byacu. Turagenda. Bashaka ibintu byo gushaka ubu twumvikane rero. Hano ngenda rwana ndi nka yica. Umva, ntabwo ushobora gusohoka. Wanasohoka, hari icyo twavuganye? Nta kintu twavuganye. Ngo iki, sister? Ashakaga inzu muri zino karitsiye ya makeya nyine itamera. Ushaka inzu yangahe? Wenda nk'iy'ijana, ibyumba. Inzu y'ijana? Ubuse niba ari inzu y'ijana, ubwo urampemba angahe? Nyine twayavugana, wenda nkaguha na avance. Urambanza avance y'2000 ya visite kugira ngo mbone kujya kukwereka inzu. Ese umuntu ayibonye yaguhemba angahe? Nuyibona uranyishyura 50,000. Reka, ese ubwo wakwishyura 100, wakwishyura na 50 ya visite None? ya komisiyo? Utayishyura, urugendo nkoresha, uzi uko mba nanyweye essence? Oya, ubwo byo reka njye gushaka. Ariko se buretse gato kugenda, tujye twumvikana. Uranyishyura angahe rero kugira ngo Ndaguha tugende? 10. Gira 20. Oya, ni 10 nayo. 10. Ariko nabwo ndakuraho 2 naguhaye, cyangwa turi Nari- buvugane nayo tuyasibe. Yabanza umereze ibyo 2, tutagera nari imbere ugasanga urivumbuye. Oya, rero inzu turayibona. Turayibona, inzu iri hariya kwa Superman Cyakabari. Mereza iyo mafaranga vuba. Kuri telefone 0798225947. Amazina? Amazina ni Kadahomba Nsuki. Ensoke. Yaje, twagenda. Banza ndebe message rigana baza abasisita. Ngiye ngiyi, yaje ngiyi. So ubwo twagiye. Sister rero, dore igipangu ngiki wakibonye, dore inzu n'iriya y'amafaranga 100,000. Iyi nzu ko ndeba itameze neza we? Inzu ntabwo isa neza, wishyura amafaranga. Hariya hejuru buriya se hari? Hariya hejuru nyine ni ugushaka abantu bakurirayo bagashyiramo amafaranga. Bagatera n'akarangi. Bagatera n'irangi, wumva ko amafaranga ari bwiyongere. Ese hano ni abantu barimo ra we? Wumva abantu basiga inzu, walayi nk'izi nzugi bazibye aha mu biryo gusa, ukuntu bibwe batibana ko bite bose. Dore umukiriya rero nari muzanye, uyu ni wa mukiriya w'iyi nzu. Ni make. Nangahe? Ni 100 gusa. Ndetse ko ari menshi, nka 80 ntabwo yemera. Urumva nagabanyije noneho abandi ubu se ubundi se uri ko uri n'umuryango iki gipangu cyanjye nta muntu wundi ujyamo, ni umuntu umwe, aba ari umusore ubwo ni wenyine, niba ari umukobwa ubwo ni wenyine. Ese ubwo wagize nk'abasore baza kumusura bashaka kwiha? Bajya basa hano ni Nawe muri rero. Hano ni muri Oya, ariko hano harimo ibyo umuntu yakodesheje. Ba komisiyoneri nkubwire. Twumvikane nyine. Banza uri kumpa amategeko se kumbwira? Nagira ngo nkunganire ayo ufite. Ayiki? Urantegeka uko njyewe? Kungana se ntabwo ari ikibazo? Rata ngwino narebe. Oya, umva, tubanze twumvikane tutari twari. Ugerekaho n'ibiganza. Nyine banza wumve. Ngwino urate. Iyi nzu yawe njyewe mbana Ni ibyumba 2 mbana gusa. n'umukozi, sibyo? Mbana n'umukozi. Icyo nanga ni uko hazamo abasore cyangwa ubana. Bose yo kuri kwanga abasore, ntiwari umusore. Ndetse hagize Ikibazo umusore ufite uza ni iki? kunsura, wenda nka musaza wawe. Shakira ahandi umujyana. Umva rero ukumva. Niba wumva wowe ugomba kumpa amabwiriza y'inzu Sister, yanjye. winjiramo hariya ari uko nyishyuye. Mwese arabayizi. Oya, reka mbanze nishyure inzu wenda. Uragira ngo Wabanje igihe ukanyishyura. atarareba se? Oya, Winjiramo ndakwishyura hariya ari uko ugahera. Rero amasaha Urabona agiye muri Oya, kamanza ndebe inzu. Mwinjirane niba wumva. Oya, umva rero. Oya, kamanza Mwinjirane ndebe. niba uri kumva. Kamanza ndebe. Genda urebe inzu. Uri kumufuhira, ni ubundi ni umugore wawe. Uwo mukobwa erega aba yamvunnye si? Nakuvunnye. Yarapfuye. Wabonye ko iyi nzu ari nziza? Iyi nzu wayibonye walayi? Ariko iyo nzu, oya, iyi nzu ntabwo nabaha 100 yose. Mva, ndi no mukobwa walayi. Reba. Wa mukobwa banza twaje urebe, twumvikanye. banza urebe. Ahantu nawe tugiye kuhakora. Hano tugiye kuhakora. Ese we ntabyo ari kubona? Ntabwo nakubona, ariko bari banapfapfa. Ejo bazashyiramo Ese gapfa. bazatangira gutera amarangi? Dore ni aka ni Ahubwo ubundi nakayigize nk'iryitanu ariyo makeya. Oya, ubwo ngubwo ndaguha 100 kuri kose. Ariko Ni umukobwa, ni n'umukire. irashyiraho nayo gukata. Ari gukata se? Ino nzu yo murayikata. Wamugani. Wangabanyijeho amagambo. Oya. Noneho uri kwishyuza wowe wari ubaze. Utaza no kumutanayishyura. None se wagabanyije? Komeza, komeza. Ndaguha amafaranga kuri telefone. Ufite kode? Nyagukire kuri kode cyangwa? Udasa, ngenda umucuruzi. Mbese nyiri inzu utabura kode? Ese nta nyir'inzu nta kode ufite? Nyiri inzu wa hano. Wese wowe ufite kode. Ko nzi. Ngenda yifite nkoresha kuko urumva erega mvuye mu kazi. Ari kode z'inzu. Gabanya amagambo, uratashyiraho. Ahantu mu Biryogo, ko nzi ko abantu bo mu Biryogo baba bafite amakode. Gabanya induru. Gute mutumvikana aho? Aya. 478. 44. 44. 13. 13. 61. 61. 9. 100,000. Kutamubaza amazina? Amazina ni? Ahubwo wowe ubonye hose. Hoya, mbwira amazina aho, amazina sura yayo. Turi kubonaho rusake cyangwa twibeshye n'ibintu? Ah, ni supu. Eso. Ngo wari wibeshye akazina. Umubare umwe. Rusake tonaliti yaraje ahubwo wari wumvishe nabi wowe. Ubwo ni so. Rwagura umunwa rwose n'urwe. Erega amafaranga Abakomisiyoneri baravuze koko ngo mugira umunwa, kuko ugira n'umunwa n'amafaranga waba bamaze kuyakora ukayafata ufite umunwa. None utagize umuntu urabona wahembwa gute? Ndareba ko yaba. Sister rero, wohereza ayo maswika kuri phone mbone uko niviramo. Nese ndakwaga twavuganye 10, nkakora ayo naguhaye ya vanze. Urama ngayisi uramu Urangura n'agacupa. Ubwo ndaguha 8. Gira vuba. Umukobwa mwiza. Nyiri inzu we. Urangura n'agacupa rega iki. Nayohereje kuri nsoko. Uno mukiriya nzanye n'ubusa. Umunwa se uri kumwishyuza se? Njye ndi kumwishyuza yo kumuzana hano. Ndashaka yawe rero. Ngo musubizeyo rero. Musubize. Ngo Twamaze kwishyura. twakwishyuye se? Twamaze kwishyura. Yes, mwanyishyuye, akazi nayo karatunganye, bagiye kukwishyura. Nyine muhaye ayanjye, muhaye Njye ayawe. muyaza amaya yo kumuzana hano. Musubizeyo. Aho se wa mugabo? Wowe ongera uyadusubize tujye kureba ahandi. Utangiye kumura nkatere. Sinzi washakaga ntuyibonye. None niba ngibonye se, iwe Ibyo yambwiye ngo amasezerano mwagiranye njye nari mpari. Yambwiye ngo Njye nari mpari, amasezerano mwagiranye. ndamwishyura ayanjye, nawe uramuhaye, none nawe Yabikubwiye. yamuhe. Yes, yabikubwiye, ntabwo yabibwiye njye. Mbese uretse kwijijisha urabiyoboye ko abakomisiyoneri tuzanye? Nabiyobewe se ibiki? Njyewe icyo nasezeranye umuntu nicyo umukorera. Nasezeranye nawe njyewe. Ino nyiri inzu natama amafaranga turajya tuyibanamo. Kandi iyi nzu nyishyuye ndi njyenyine, turayibanamo dore. Itegeko Mbese ryanjye inzu se yahiye? ku bwanjye ambwiye yuko ari umukozi bazazana, wowe uri umugabo. Umukozi Niba uri umugabo we mukaba munjijishije, nayabasubiza mugasubirayo. Oya, ntabwo ari umugabo wanjye. Nta nubwo muzi, duhuriye hano. Wowe Duhuye twavuganye. kuza mvuye mu kazi njya Yes, gusanga. wowe twavuganye. None se wampaye amafaranga? Ubwo kandi Agenda igendera ate? musiga mu bidiringo. Wigendera rwose, njye nta Ubwo kibazo ngubwo mfitanye nawe. akwishyura. Sister, ubwo rero iyi nzu turayibanamo, ndakura. None se ubu ugiye kuvuga ko nta mafaranga uri bume? Agenda ate? Njye narakubyaye? Abo utabye se niba utaya? Njye ndi sofi? Mana yanjye. Ndagushinzwe, hari amasezerano mfitanye nawe. Iriya cash power rero ndayikuramo. Wese. Ubwo ugira ahura n'amafaranga 30,000 ugomba kumpereza, kuko Agenda. ntabwo naba nzanye uriya mukobwa w'inyambo ugashaka ibintu byo gushaka unyishyura. Twumvikane rero, hano ngenda rwana ndi nka yica. Umva se. Ntabwo ushobora gusohoka. Wowe ndasohoka. Hari icyo twavuganye? Nta kintu twavuganye. Ntabwo ubugabo bw'imbwa njye uri kunsakuriza mu nzu, uranyakunyaka icyari ideni nkurimo. Sha, nzongera ahubwo nanakubona wenda mujye muburana n'abo mwavuga. Areba ye amwishyure, njyewe naguhamagaye. Ko njyewe uri buhumukiremo uyu munsi hano nimugoroba nibwo ndi butahe, wowe ibintu uzajya ubizana ubishyire. Iyi nzu sinzi ukuntu uri bushake abantu bari bugufashe kwimuka nyine bazana ibikoresho. Uri bumamagare kuri telefone nyine, amafaranga wari busabe ndayibuyaguhe. Yewe, ndi buze nimugoroba cyangwa se nshobora no kuzaza ejo bitewe na gahunda z'akazi, ariko nyine igihari ni uko ndi buze nimugoroba. Ubwo rero uri burebe abantu mwebwe bari bugufashe kuzana ibintu hano. Ubwo rero inzu niyubuka nigende. Ahantu niho nimukereye. Se iyi nzu niyo wishyuye? Ishingira narayishyura ariko yarampenze. Se uvuga nkayikwishyurira basi. Ngomba kuyiyishyurira kuko nanjye ndakora rero. Nane n'ukuntu mukora. Nawe uyu munsi warambwiye nyine uba warambaye inzu na Se urahita uza guteza abantu. Ubwo nishyuye ukwezi kumwe kwa kabiri uzakwishyura. Ushaka uzambwe mwishyure ane cyangwa atatu. Oya, ariko tuzabemo ukwezi kumwe kwa kabiri tushaka ahandi hantu tuba. Nta kibazo. Tugende mu nzu. Wa mukozi wayo yagiye, ntawe uhari. Icyo mukozi nabi. Aratangiye amasezerano twagiranye, kano gakobwa karatangiye kuzana abahungu. Turaje tubonane, turabonane. Ni iki mpfa n'ibipanga njyewe n'abakobwa? Sha. Aha nayo nzagusubiza. Ajya witwa Josiane? Mbagiteze amakuru. Amakuru ni meza. Iminsi myiza ko dusuye ni amahoro? Ni amahoro. None se nyokobuje arahari? Oya, yagiye mu kazi, yari butahe nimugoroba. Nta musaza wawe bari uri kuza kumusura hano? Mabuja se? Ni mabuja ko mbona aba afite abantu benshi binjira, ntamenya musaza we ari uwuhe cyangwa umuvandimwe we ari uwuhe. Haza benshi. Buri munsi mbona asimburanya, ngira ngo ni nk'ikariso. Baba ari abahungu nyine, hari igihe hari n'abo mbona badadabirana Basi. Touch the soul celestial. Sekarari Koko uriya mukobwa Ivona, uriya Ivona uyu uje gukodesha ejo bundi hari uramubona? None se amasezerano ngira samwe? None se weho ko yashoboye, uriya we bimunaniza iki? Umva, uriya mukobwa sinzi ikintu rwose, natwe yaratunaniye pe. Ubu ikintu tuzamukora nicyo cyatuyobeye. None se njye ndibaza, umuntu w'umukobwa ukiri mutoya, ku wa mbere umuhungu, nimugoroba umuhungu, none ngo hasigaye haza abasinzi, ibyambara ubusa, ibigize ute, byapfuye amagara. None umva ko nigenje, inzu yanjye irananiye neza. Umva, twebwe n'abameri bo muri iki gipangu twamugiye inama ariko yaratunaniye pe. Ubu ikintu natwe tuzamukorera, ubwo sinzi ikintu uzamukorera. Ubwo nyine nkawe nyir'inzu nyine niwe uzafata umwanzuro wo kugira icyo ukora. Ese ndababangamiye? Oya, ntabwo tubangamira pe. Ese ibintu mba mbagira mvuga nti ahantu muhabe mwisanzuye nta kibazo, hari ikintu kibi mba nshaka kugeraho? Ya, ntacyo. Ese Mbese wowe uri umuntu umubyeyi mwiza pe, kuko wowe nta kibazo cyacu nawe. Ariko nyine wa mukobwa, buriya umuntu agira imico ye nyine, imyitwarire aba afite ibiki, kuko ntawamenya. Nta muntu njya mpagarara hejuru, nta mupanga njya mpagarara hejuru. Iyo twavuganye ayanjye wayampaye y'ukwezi, nta kindi. Sinjya nguhagarara hejuru ngo bimeze bite, nza nko kwishyuze, wapi. Sinjya nkunda no kugera muri iki gipangu, ariko kuva ndi kuvugurura hariya inyuma, nta mukobwa aranyananiye, arananiye, ariko ndamufatira icyemezo. Reka nkubwire, ukwezi ntikugezamo no mu gice, nako ntikurageramo neza. Sha, ndamusohora na byanga, ndamuha préavis. Sha, si yanyishyuye, biraza guhwaniramo, birahwaniramo. Njye sinabishobora. Akira, kira mwana we. Sha, ntabwo byavamo ariko. Mwana wumva si Ariko umeze ute? Amakuru yawe? Ese ntabwo uzamusigaye mba reba? Reba ugeze ukigera aho kuri rond-point, reba ka gahanda karimo gutya kamanuka, icyo gipangu cya mbere nicyo uhingukiraho, naho ngo nsigaye nkodesha nyine. Aho ngaho, aho ngaho. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Karibu, ngwino. To dream, believe in strength. Now I'm the Ibintu ntabwo bishoboka. Tantine yagiye. Akavuyo ka hano. Amakuru? Nanjye nari mukuru. Nashize iminsi narakubuze. Wow, babe, urahumura neza. Ariko njye ibintu byo kuza kwikingurira, njye narabikubise, sibyo? Ntabwo nshaka ngo nze nikingurire. Ariko nari nzi ko hari hakinguwe, ko tantine yaravuye. Niyo nsigaye mba n'ibyo nzi Kigali gusa. Ugomba kuza muri kadasiteri yanjye hariya nubatse i Masaka, akaba ariyo tubamo rwose. Ibintu ntabwo nabyemera. Ubu se wowe, ako bebe, wambaye neza, t-shirt nziza kabisa. Yambaye. Njye nababwiye ngo ngomba kuza hano. Nyir'inzu hano ari hesha? Wowe ni bande? Sister, ndashaka nyir'inzu wo hano. What did you want? Nari nakubwiye ngo ngomba kuza hano tukabana, ukagira ngo 20,000 se muranze kunyishyura muri muzi ko Kagabo ni akahe be? Akagabura karisana. Umva mbabwire. Se mu biki? Kubera iki? Imashanye. Ubundi uje hano gute? Urabona ndi hano. Baby, uyu mugabo muraziranye, muraziranye? Njye ntabwo nziranye nawe. Urabona nibyo mwari mwapanze kugira ngo ngere Bari mubwire we. Uyu ntabwo nziranye nawe, kuko ni se saa Nahise sita. wowe uno mugabo muziranyemo? Ngaho. Uyu ni chéri wanjye. Wowe ko umaze ukwezi utaza mu ishyirahamwe, uno mugabo, reka nkubwire sha, ishyirahamwe, uno mukobwa mwamenyanye gute? Eh? Shyiramo ko utagitanga Uyu mugabo amafaranga. yitwaga Karama. Wageze hano bataranyishyura n'inzu, murafatanya we na wowe. None se wowe turakwishyura bwa kangahe? Twishyuye nyir'inzu, noneho wari kwishyuza nyir'inzu ko Ese nyir'inzu nyir'inzu uramuhaye ni aye, nanjye nguhaye ayawe. Umva rero mbabwize, ntabwo uri gukunda. None se iriya shyirahamwe sha umbaza mu gihe Nta shyirahamwe Reka, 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 reka. ry'inzaburabuzi mubamo. Kinjiza, urumva bebe, ntabwo uzi ikintu nkora, ntabwo uzi ko ndi umucuruzi w'amamodoka. Aka kagabo karimo kumbwira ngo njyewe ngo nkora, ngo mva hehe? Cyangwa wibeshye, murebe neza. Ah, uyu mugabo ndamuzi. Ushobora kuba wanyibeshyeho wa mugabo we, nkubwize. Umva nkubwire rero. Cyangwa urashaka iki kizubazuba cyanjye sha? Iyo myenda y'umutuku ndayigira Nicyo umugabo. ushaka? I? Imineke. Mbese ubundi wowe uje Uyu mugabo gute? ntabwo uri Ubundi uje gute hano? Urabona nje gute? Nje n'amaguru. Oya, witwinjira. Oya, reka kwinjira mu nzu yacu nawe. Wabaye ndagutsibagura, kamanzi ishyiremo imyenda. Ngo ngwiki ese? Ako Kariya kagabo ako kari sérieux? ariko. Umva mbwire, sister. Uri sérieux? Nyir'inzu cyagiye nkuzana ntabwo yigeze anyishyura amafaranga nawe nibuka ya mafaranga yawe. Uri sérieux se ko Urabona ndimo ndaseka nawe umusa. Ako duhamagare landlord. None se turabana hano mu nzu, njyewe n'umugore wanjye, kandi Wagasimba we, uyu ni umugabo wawe? Uyu ni umugore wanjye. Nako utangiye gutuma mvugishwa kubera kugumya ndebana Uyu ni nawe. umugore wanjye. Ni kwa gahunyira hose ari ubwawe, ariho gahunyira. Uraza winjira muri iyi nzu, warayubatse. Umva mwatugabo, dukubwejagura wumva. Twe ntabwo tubwejagura. Njyewe rero Turabwejagura. Wowe reka nkubaze. Iyi nduru yose ni iyi. Kandi si uyu ninde? Aba ngaba baje bate? Bari Birimo kusakuza. Uyu nguyu aje arishiranyije, aje kunsura tayari. Uyu nguyu yaje ari wa mukomisiyoneri ngo ni amafaranga yigeze ubu. Hari hari umukiriya nagutumye. Ariko se wa mugabo? Oya, uyu nguyu urabizi niwe wanzanye Ntabwo Urantunga icyo giti ngundi mpande wanjye sha. None se reka nkubaze. Bazane. Uno mukiriya sinjye wamuzanye. Ushaka kumusubirana? Utanyishyuye amafaranga yo kumuzana. Hari akazi naguhaye njyewe? Umva rero mbabwire umusa. Wowe waje aho. Ba nyir'inzu aya mabati. Gabanya induru wowe. Aka kaje gata akangaka. Oya, aje arishire wanjye. Njyewe umucuruzi? Ni njye uri Twumvikanye ngo iki mu masezerano dufitanye. Aho wamungana ubundi wowe amasezerano. Amasezerano dufitanye rega n'ejo bundi nakubonye. Ko twe twakubwiye Ntabwo ko nakubonye. Umva. We uri wenda kurumana. Ko twe twakubwiye ko nta ntahoberanye mumeze nk'ibishyimbo n'imyumbati. Bagize gutya. Yajemo hano gutya. Weho ugeze aha ubaye uwa gatatu, uru rugo rwanjye Ngo mbaye wa kangahe? Amasezerano dufitanye ntuyazi. Urugo Ndagukubita twandikiranye wowe. se? Urugo nandikiranye nawe? Wa mungane. Wampaye amasezerano turavugana ku munwa, ariko Umva ntabwo nkubwire rero, cyakabaye. Kandi ibintu bitandikiranye Twumvikane. n'ibyandikiranye birabira. Twumvikane. Ubundi se ni muri Wabisomaga kumvikana. wumva ibyo nakubwiraga ntabwo wabyumva. Wari urimo kubimbwira, ariko ntabwo wari wabinyandikiye ngo uranabisome. We nshobora no kuba nanyweye akanwa nkibagirwa. Murashaka kuduteranya n'umugore wanjye se? Umva rero Gakaramu. Aha njyewe nahagura. Wumvikane Aha nahagura, nahakugura nkaguha amamiliyoni, ubundi ukagenda tukahaguma. Akantu kangana n'impyiko y'ihene kari kuvuga. Ubundi uzi icyo nkora njyewe? Njye muri leta baranzi. Bande? Bande bakuzi se? Baranzi. Wiza ngahe? Iyo bakumenya ntabwo warazanye uwo witwa umusheri wawe. Aha nari nje kuhamukura. Bizanye. Aha nari nje kuhamukura, urumva mvuye muri Amerika. Vuba rero babone mwagiye. Babone mwagiye. Nasohoka umwana Umva. amafaranga ariko yewe. Reka dukuremo ibintu byacu. Turagenda. Muvira we. Urumva induru bwakeje sha. Iwanjye. Ayayayayayayayay. Ariko narakijijwe. Iyo nza narakijijwe we. Narakijijwe. Ubundi Ase bosi. Ungarutseho kumara iki? Reka twumvire. Ungarutseho kumara iki? Nturi gushaka umwigenzi. Nze mu nzira, sibyo? Nakubwiye ngo uzane n'abagabo se. Twaravuganye, ariko ibyo Hanyuma yo twavuganye, kuvugana se ntabwo wabigenza? twiye twandikirana. Ushobora no kuba nanyweye akantu mwaza Kuta- ibyo wari ehe, wabwiye nkabyibagirwa. isoke, ehe. Ariko iyo uba ufite akantu wanyandikiyeho mu rupapuro, nari kujya gusomaho nkavuga ati ibi ngibi ntabwo ari. Nk'uko wanyweye ayo mayoga. Oya, nanje Niyo kubona. mpamvu usigaye ugenda wasinda. Oya, ntabwo Ibyo sindi nanyweye. gutera. Icya mbere ni uko mbona amafaranga yanjye. Ariko se niba koko wari wasinze ukaba ubizi ko wari wasinze, kutayoba iyo kudasubira iyo wari waraturutse. Oya, ariko Utayoba hari gusinda oya, usubire aho hari wari. igihe umuntu anywa akantu gake, hari igihe umuntu anywa akantu gake. Ako kantu gake Yamara kakwibagiza kukanywa, amasezerano yanjye. akibagirwa nyine akaryama, akibagirwa ibintu Ukibagirwa bamubwiye. amasezerano yanjye, ariko ukibuka iyo utaha. Ukahibuka. Oya, Ndakwiyamye. uyu umuntu akodesheje inzu Ndakwiyamye, reba, ndakwiyamye. ntasa nta n'umuntu wanansura. Agusura. Hari ubwo barayemo mu nzu yawe ukunsura, and then bagahita Umva bagenda amasezerano amasaha nk'abiri. twagiranye. Wambwiye ko ari umukozi wawe ufite. Mbere yuko mbwira umukozi wawe, nakubwiye nti hano habamo umusore cyangwa umukobwa, bose bari single badafite imiryango. Urambwira ngo umuntu mwazana ni umukozi, ndabikwemerera. Niba unareba n'abandi bose bari aho, abo bakoresha abaza kubakorera barataha, ntabwo babana mwaho. Erega. None ibyo njye ndabikubashye, mubana mwaha ngaha, induru undushije umuntu utangiye kuzana ejo bundi uwo mwari muri niba Uriya umukozi dukorana yaraje kureba ahantu mba. Ahantu Ese basa ni waba muganga? ahantu Muganga. nta n'umuntu ukugeraho. Abo mubana n'ibisimba. Oya nyine, abo neseri ntabwo abo tubana, ariko Abakodesha tuziranye n'ibisimba. hano nahaje nje Noneho kuba reka twumvikane rero, ibintu ni bibi. Soza uku kwezi uhita ujya gushaka indi nzu yawe. Erega inzu zirahari muri uyu Yego, mujyi. genda. Inzu zirahari. Ntabwo Ahubwo nkutesha wowe umutwe. natwe ntabwo dukunda dutesha umutwe ba nyiri ibyo badutesha umutwe, ntabwo tubakunda. Cyangwa n'ubwo amafaranga arimo tuyaguharire twigendere, inzu zirahari. Ahubwo mbabure. Kuva aka Wowe kanya nta soni. Ni kuva aka umukomisiyoni. kanya, ubu turi saa 10, saa 12 ngo tube tukiri mu gipangu cyawe, turaba Kora twagiye. Kora aha rwose mbabure n'ubusinzi bwanjye n'ubusambanyi. Leave me, baby, don't wanna fall again. Just hurt me. Just think about it, but you hold me like you don't wanna break.